tatu jamari verse 2. So rekanere kane intro ni tonze ni melody ama ni uvuza tubiri tubiri sibyo aha ugaguma muri 4 ugahita usubiramo byenyine So, muri left ni ni ta da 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 Suera muri manito, da manja muri verse. Intro ni huta verset chord ariko nkavuzana melody
So, da kannst du wieder mal Vers 10 nicht tun, da? Hari genshi shamo passing chord ari kurubana ko atangira ni suspend aho tugira tuje kuri 6 hari gihe ushobora kugira gusa 6 cyangwa kugira